Ya, mu masaa 4:40 abaturage bahamagaye polisi ko habaye inkongi y'umuriro mu kigo cy'ishuri. Polisi ishami rishinzwe kurwanya inkongi z'umuriro n'ubutabazi bw'ibanze ryahageze risanga hari gushya, batangira kuzimya. Twasanze harangiritse icyumba kimwe abana bararagamo, cyararagamo abana bagera mu 150, hahiye ibikoresho bitandukanye, ibiryamirwa, amakaye n'ibindi bikoresho by'abanyeshuri. Kugeza ubu ntiturabasha kumenya icyateye inkongi y'umuriro, ndetse ntiturabasha no kumenya ingano y'ibyangirikiyemo. Iperereza rikaba ryatangiye rero kugira ngo tubashe kumenya icyabiteye no kumenya ibyangijwe, agaciro kabyo. Ubutumwa tugira abaturarwanda ni uko igihe cyose abantu bakwiye gutunga ibikoresho by'ibanze mu kurwanya inkongi z'umuriro, za kizimyamoto ndetse n'umucanga wumutse ushobora kubafasha kuzimya by'ibanze. Icya kabiri ni uko bakwiye, ari ibigo, ari abaturage, bakwiye kugira ubwishingizi bw'imitungo yabo kugira ngo igihe haramutse habaye inkongi z'umuriro babashe kwishyurwa ibyabo byangiritse. Murakoze. Nk'uko mwabibonye, twazengurutse ikigo cyose, tugenda tureba buri kimwe cyose icyakorwa. Ni abana b'abanyeshuri bagomba gukomeza amasomo, ntabwo amasomo ari buhagarare. Icyo dushimira Imana cya mbere ni uko nta wakomeretse, nta wagize icyaba. Hari n'ababonye dortoir ishya bararira, bagira bati ariko byahise bishira. Icyo tugiye gukora dufatanyije n'ubuyobozi bw'ishuri, twamaze kurambagiza aho bagiye kuba bimuriye dortoir. Twahabonye, hagiye gushakwa matora ku buryo bwihuse. N'ishuri twavuganye n'ubuyobozi bw'ishuri, nabo bagiye gusana iriya dortoir. Twihaye ko iba yasanwe mu gihe kitarenze iminsi 7. Hanyuma aho abana bariraga, ubu niho bagiye kuba bimuriye uburyamo muri refegitwari, hanyuma baraba barira mu mashuri mu gihe cy'akanya gatoya dutegereje ko hariya hamara gusanwa, ariko ni ibihe bitwara igihe gitoya. Ababyeyi bagize impungenge mwaziba gute bumvishije ikibazo cyabaye aha ngaha, ugasanga buri wese arimo arahamagara ati mutubarize, muturebe, mudutabare, murebe abo bana niba nta kindi kibazo bafite? Murabamara impungenge mute? Impungenge namwe ubwanyu turi kumwe, kandi ijwi ryanyu nzi ko rigera kure. Turafatanya kubabwira ngo nta mwana wakomeretse, nta mwana wagize icyaba, kuko abana bari bari mu mashuri. Ahahiye ni uburyamo, kandi nta shuri ryahiye. Uburyamo bagiraga uburyamo butatu, bumwe nibwo bwahiye, ubundi buryamo bubiri buracyahari, bumeze neza, burimo ibitanda na matora by'abana. So rero nta mwana wakomeretse, nta mwana wahungabanye, nta mwana wagize icyaba. Igisigaye ni ukubashakira ibikoresho by'ibanze kugira ngo ubuzima bukomeze. Iby'ibanze rero ni za matora n'ibikoresho by'isuku kugira ngo bakomeze babone uko bakomeza amasomo. Mbese amasomo arakomeza nk'uko bisanzwe? Aya masomo arakomeza, abarimu barahari, ibitabo birahari, n'abana bari bafite amakaye n'ibindi byose. Ubu icyo badafite ni uburyamo n'imatora. Tugiye gushaka gufatanya n'ishuri gushaka ku buryo bwihuse cyane, ndetse no kubashakira ibikoresho by'isuku. Ese ikigo cyaba gifite ubwishingizi? Hari icyo ubwishingizi bushobora gukora kuri iki kintu? Bagira ubwishingizi bw'abanyeshuri, ntabwo bari bafite ubwishingizi bw'amazu n'ibindi. Ubwo nabyo turimo turabakangurira ko bazashaka ubwishingizi buri full, atari ubwishingizi bw'umubiri n'ubuzima bw'abanyeshuri gusa.